Yamusigiye umukozi. Eh, reka aze azamwirongorere. Uyu mpfa kandi ese abagabo Ubwo bose niko ngubwo- barongora abakozi? Yanamufata da, none se ubwo ngubwo. Kimenyi ni umusitari Ni mwana. umusitari, ariko se ni umusitari munsi y'umukandara hari icyubahiro kihaba? Ese ku buryo yarongora umukozi? Yabuzwa se n'iki byamucanze? Ariko aho se ushobora iriya boga ari wowe ugireba buriya. Icecekere. Ubu wafata Twikomereze. umukozi ukamugereranya na Muyango? Umukozi se ni umupfu, cyangwa umukozi ntabwo ari umuntu? Ere. Ko mu minsi yashize wavugaga ko Juno Kizigenza atarongora Joyeze. Ndisubiriye, none se niba naraje gusanga nta kintu bitwaye, ubu se nta babosi barenze ba danger uba usanga ba Abo baba atari abasitari mwana. Kimenyi ni Ubusitari se umusitari. buvuze iki? Ku buryo yasimbuza umukozi wo mu rugo akamusimbuza. Ugiye kubigira intambara. Aha. None se niba umugore yaramusize mu mvune akaba atari gusohoka, umukozi azajya amuzanira utuzi dushyushye, amukanda ikirenge, agira ati amwomore. Hanyuma bize guhurira no kurongora. Ntuzi ibyo wumva ari igitangaza? Si ibintu se bidafata igihe kinini. Kandi wumva yirwariye Si nyine. amasegonda angahe akaba ararangije. Nese nawe kandi arangiriza ku masegonda? Ntabwo mbizi, nibyo nivugiraga, ariko ibyo nta kintu bivuze kubera ko ashobora kubikora mu buryo bwo kwifasha bikaba birarangiye, ariko n'ubundi nyine se ibyo ngibyo byakuraho ubusitari bwe? Ariko se ubundi ku mugani, iyo umugore afashe umugabo akamujugunya, akirirwa yipositingira amafoto ari aha n'aha, Yarwaye. Hari umuntu rero wahise avuga ati: "Ariko ayo mafoto ko ari meza, uri kuyafotorwa nande?" Bamutera amabuye. Ku mugani ari amafoto ya Muyango, ninde uri kuyamufotora? Ntago yabura, wenda afite agashuti ke bahuriye iyo Burayi bari kwifotozanya gusa. Ariko reka mbabwize ukuri, ingo z'iyi minsi sha ziri mu manegeka. Ziri mu manegeka. Hari ibintu nigeze kumva, mbyumva kuri iyo couple, ariko ntabwo abantu bigeze babitindaho cyane ngo bajye babivugaho, ariko bishobora kuba bigiye kugaruka ubu. Nari nigeze kumva ngo bose uko ari babiri bajyaga bacana inyuma. Yes, ladies and gentlemen, ndabasuhuje kandi mbaye n'ikaze mwese mukomeza gukurikira ibiganiro kuri Ahabona TV. Mbaye ikaze mwe mwamaze gukora subscribe. Nawe niba utarabikora ukaba uri kureba iki kiganiro, reba munsi ino video ukande aho handitse ijambo subscribe, hanyuma tujye tubasha kubana no mu bindi biganiro bikurikira. Ngewe mugiye kubana muri iki kiganiro, Ishoboy Kizo nk'ibisanzwe. Iyi ni Ahabona TV n'ubundi, kandi ndi kumwe na mugenzi wanjye Grace. Grace, ngo ikaze. Murakoze cyane. Yego, umeze neza? Meze neza, ndashima Imana nk'ibisanzwe. Kutagiye kureba umupira se? Nanjye niko nari ngiye kukubaza ngo kutagiye kureba umupira. Ntabwo umupira ari ibintu byanjye. Nanjye ni uko rero, nanjye umupira ntabwo ari ibintu byanjye. Ruriya rusaku ruba ruriyo ntabwo ndukunda, nataba umutwe wandiye wenda kuvaho. Njyewe rwose ibintu by'imipira buriya wankubita ukanyica. Nabyumva wenda gutyo bamwe biyamira ati mwadutsinze cyangwa se byagenze gutyo na gutyo, ariko njye ntabwo nafata umwanya wanjye ngo njye kuwureba. Singa y'abajya kuwureba kubera ko ni amahitamo yanyu, kubera ko muwukunda, ariko njye simfana imipira. Buriya se urebye hagati y'Amavubi na Nigeria, iri butsinde indi ni iyihe? Nigeria nidatsinda Amavubi biraza kunganya. Cyangwa nitabyara umuhungu irabyara umukobwa? Oya, Nigeria ishobora Nigeria nidatsinda, Amavubi niyo aratsinda. Oya, Nigeria nidatsinda Amavubi baraza kuza kunganya. Ahubwo se ubu tubaye turi kubibaza gutya umupira warangiye? Kubera ko nyine wenda nta makuru dufite, wasanga byanarangiye, ariko uko byagenda kose Nigeria nidatsinda Amavubi baraza kuza kunganya, kandi kunganya kw'Amavubi na Nigeria nabyo ni résultat nziza. Ni résultat nziza kubera ko ntabwo biba byoroshye buriya mu kibuga. Ibaze dutsinzwe kandi bashyize banadutegeye None se ibyo kwinjira ari n'ubuntu. None se umupira ko ari nko kuraguza umutwe, ugira ngo ibyo si ibintu byanabaho cyane? Tugatsindwa bashyizemo n'amamodoka adutwara. Cyane. Aha. Ako bajya bavuga ngo umufana ni umukinnyi wa cumi na kangahe na kabiri. Buriya dushobora no kugira icyo dukora rwose. Nanone ntabwo byaba ari byiza ko umupira waba wenda ngo ni uko muzi intege nkeya z'abakinnyi banyu ngo munanirwe kujya ku bafana. Ubundi baravuga ngo ubyaye ikibazo arakirigata. Muba mugomba kubafana kugira ngo wenda mubahe imbaraga zo kugira ngo bagerageze. Ni abacu rega. Numvishije Nzovu avuga, bamubajije. Ngo se ngo Nigeria iraza gutsinda Amavubi cyangwa Amavubi araza gutsinda Nigeria? Ngo buriya rero mu kibuga ngo baba ari abakinnyi 11 kuri 11, ngo ntawamenya, hari igihe batsindana. Ngo none se ngo urabona u Rwanda ruzajya mu gikombe cy'isi? Ngo sha, ngo ndakurahiye, ngo kereka ngo menya ruzajya mu gikombe cy'isi ntakiriho, narapfuye, abana banjye nibo bazabimenya. Nibyo, ariko yavugishije ukuri. Ya, ntawamenya, reka dutegereze. Buriya rega njye nemera ko igihe kigira igihe cyacyo. Njye nemera ko iyo igihe kigeze gisobanura ibigomba kubaho. Buriya nimuzajya muvuga ngo iki kintu ntikirabaho, impamvu kiba kitaraba ni ukubera ko igihe cyacyo kiba kitaragera. Niyo Ariko mpamvu. igihe cyacyo iyo kigeze kiraba. N'urugamba kurutsinda bisaba ko igihe cyabyo kigera. Ntabwo warutsinda kubera ko wahatirije, kubera ko washyizeho pressure, ahubwo igihe kigeze n'urugamba urarutsinda nyine. Yego, ubwo nuko biba bimeze. Ariko se n'ubundi nubwo tuvuga ngo ntitugiye muri, ntituzi ibya siporo, ko n'ubundi ariho ngiye kukuganisha. Mu buhe Ubundi ngiye mu ruhe kukubaza ibya ruhande? siporo. Eh? Mu ruhe ruhande? Niba wenda warigeze kuba wabikurikirana, umukinnyi cyangwa se mbo ngiye mbimenye vuba ko ari n'umukinnyi, umuntu bita Kimenyi Yves. Ubundi se mbere wamumenye ari iki, ko bivuze ngo bimenye vuba ko ari umukinnyi? Ngiye mbere numvaga ari couple nyine, ari umwe mu ba couple nk'uko twumva Titi Brown na Nyambo, None se ukaba twumva utazi Miki na Regis. ukaba utazi akazi akora? Akora iki wowe nimba ukazi? Yari umuzamu w'iyihe kipe? Menya ari APR. Ngaho. Ariko nyine icyo nzi nge yari umukinnyi. None se ubu ni iki? N'ubundi ni umukinnyi, ni umuzamu, ariko nuko yavunitse. Uheruka wari ari umuzamu wa APR? Njye nta Yewe, amakuru nshobora kuba mfite ni uko Ashobora numva ngo kuba asigaye akinira AS Kigali. Byashoboka. Iyi byashoboka ko asigaye akinira AS Kigali, ariko muri iyi minsi ashobora kuba ari mu mvune. Yego, kuba mu mvune rero ni kimwe, no kuba ari mu gahinda ni ikindi. Akahe gahinda? Buriya hari ukuvunika, ukavunika ukuguru ariko ukababara umutima. Kubera iki? Habaye iki? Yahombye ubugira kabiri mu byo yahombye n'umugore arimo. Biriya bintu se ndi kumva muvuga ngo ntago ngo bari gupostingana? Ubu nyuma umugore yaramutaye, yaragiye Muyango. Okay. Gusa nanjye aya makuru hari utuntu duke duke ngiye mfiteho, kubera ko uri kujya kuri IG ya Muyango ugasanga Kimenyi ntawe uriho, wajya kuri IG ya Kimenyi ugasanga Muyango nta foto ye iherukaho, kandi Muyango muri iki cyumweru yagize anniversaire, ayikorera i Paris mu buryo ngo n'umugabo atarazi. Kubera ko Muyango agenda yagiye mu gitaramo cya Bwiza mu harya hari The Ben yabyariye, bahita ngo iki? Belgique, mu Bubiligi. Bruxelles. Yagiye mu Bubiligi, yagiye mu gitaramo cya Bwiza bimwe bisanzwe, noneho baza kubona amafoto yifotoreje mu Bufaransa kuri wa munara abantu bakunda cyane, ari naho yizihirije isabukuru ye nyine. Bitangaza abantu kuba Kimenyi atigeze amupostinga ku isabukuru ye, kandi mu yandi masabukuru yose yagiye atambutse mu gihe bari bamaranye babana, cyangwa se wenda no mu gihe bakundanaga, yaramupostingaga. Ibyo rero bikaza gutuma abantu bacika ururondogoro se, cyangwa se natwe ducika ururondogoro, tuvuga tuti wasanga uyu mugore n'umugabo hari ibintu bitari kugenda neza, bikaba ari nayo mpamvu batari gupostingana. Wenda umugore nawe akaba yaragiye avuga ko agiye mu gitaramo cya Bwiza, ariko ku rundi ruhande wenda yaragiye kuruhuka mu mutwe, byashoboka. None se Hari ukaruhukira Reka nkubwire, muri abantu basezeranye cyangwa se abantu bagiye mu murenge, buriya gutandukana, kubera ko biba bisaba kujya mu nkiko, guhita mutandukana biragoye. Ariko mu buryo bw'imibanire ku bana. Nyine mu buryo bw'imibanire hari ukuntu agira nka kuriya akajya gufata akaruhuko, yamara kujya gufata akaruhuko akitekerezaho, n'umugabo nawe wenda nubwo ari mu bibazo, kuba yaranavunitse akaba yaranamusize mu nzu, nawe yaranamuhemukiye buriya. Yamusigiye umukozi. Reka aze azamwirongorere. Uyu numva kandi ese abagabo Ubwo bose niko ngubwo barongora abakozi? Yanamufata da, none se ubwo ngubwo Kimenyi ni umusitari mwana. Ni umusitari, ariko se ni umusitari munsi y'umukandara hari icyubahiro kihaba? Ese ku buryo yarongora umukozi? Yabuzwa se n'iki byamucanze? Ariko Aho se shora iriya bogari wowe ugireba buriya? Icecekere. Ubu wafata Twikomereze. umukozi ukamugereranya na Muyango? Umukozi se ni umupfu, cyangwa umukozi ntabwo ari umuntu? Ko mu minsi yashize wavugaga ko Juno Kizigenza atarongora Joyeuse. Ndisubiriye. None se niba naraje gusanga nta kintu bitwaye, ubu se nta babosi barenze ba danger uba usanga Abo baba atari abasitari mwana. Kimenyi ni Ubusitari se umusitari. buvuze iki? Kurya yasimbuza umukozi wo mu rugo akamusimbuza. Ugiye kubigira intambara. Aha. None se niba umugore yaramusize mu mvune, akaba atari gusohoka, umukozi azajya amuzanira utuzi dushyushye, amukanda ikirenge, agira ati amwomore. Hanyuma bize guhurira no kurongora. Ntuzi ibyo wumva ari igitangaza? Si ibintu se bidafata igihe kinini? Kandi wumva yirwariye Si nyine. amasegonda angahe akaba ararangije. Nese nawe kandi arangiriza ku masegonda? Ntabwo mbizi, nibyo nivugiraga. Ariko ibyo nta kintu bivuze, kubera ko ashobora kubikora mu buryo bwo kwifasha, bikaba birarangiye. Ariko n'ubundi nyine nese ibyo ngibyo byakuraho ubusitari bwe? Ariko se ubundi ku mugani, iyo umugore afashe umugabo akamujugunya, akirirwa yipositingira amafoto ari aha n'aha, Narwaye. Hari umuntu rero wahise avuga ati: "Ariko ayo mafoto ko ari meza, uri kuyafotorwa nande?" Bamutera amabuye. Ku mugani ari amafoto ya Muyango, ninde uri kuyamufotora? Ntago yabura, wenda afite agashuti ke bahuriye iyo Burayi, bari kwifotozanya gusa. Ariko reka mbabwize ukuri, ingo z'iyi minsi sha ziri mu manegeka. Ziri mu manegeka. Hari ibintu nigeze kumva, mbyumva kuri iyo couple, ariko ntabwo abantu bigeze babitindaho cyane ngo bajye babivugaho, ariko bishobora kuba bigiye kugaruka ubu. Nari nigeze kumva ngo bose uko ari babiri bajyaga bacana inyuma. Ko byaranasakuje cyane. Ari Muyango yacaga inyuma Kimenyi, ari Kimenyi yacaga inyuma Muyango. Ariko ngo ni ibyavugwaga, kuko hari ubwo Muyango Nyine ni yazaga. ibyavugwaga, nta n'ibimenyetso bari babifitiye. Ariko nyine sha narayaga nta nduru ivugira ubusa. Wanasanga banatandukanye. Ibaze noneho Juno Kizigenza yegukanye Muyango. Bigeze bakundanaho? Oya, ni uko bajyanye gutyo. Rega bapanze bo kujya gushyigikira Bwiza, noneho ubwo no ku gitaramo kibaye, ntuza Muyango ntiyajya mu gitaramo, aribeta yigira mu bye. Noneho igitaramo kirangiye, aho kugira ngo batahe, urumva bari mu Bubiligi, aho kugira batahe harongera hasohoka andi mafoto, noneho ari ku munara muremure bita umunara bawita ngo kira uriya wo mu murwa mukuru w'Ubufaransa i Paris. Reka rero mubwire, uretse kuba Imana yo mu ijuru yo yonyine yakubakira abantu, ariko nta muntu ufite ubushobozi bwo kubaka ukiriho. Uretse kuba Imana yo mu ijuru yavuga ati: "Mwabana mwe, ndabubakiye," ariko nta muntu ugifite ubushobozi bwo kubaka. Ariko ngo n'ubundi urugo rw'abasitari ntabwo rujya Ibyo rukomera. ntabwo ari ibyo. Habaho Ntabwo ari cyo kwihanganira. bivuze. Ubu tuzi Tricia na Na Tom. na Tom igihe bamaranye, tuzi Knowless igihe amaranye n'umugabo we, tuzi Riderman. Ibyo nta kintu bivuze. Abasitari nabo ni nk'abantu nkatwe ku rundi ruhande, wenda nuko wenda akazi kabo gatuma bamenyekana. Ariko reka nkubwize ukuri, iyo hatajemo Imana, biriya bintu biragoye. Rega Muyango Kubera ko urugo umuntu ahora yiga. Muyango arahositinga. Reka ibyo byo guhositinga ntacyo bintu bivuze. Bivuze ko ahura Reka n'abantu benshi. Guhositinga mu kabari buriya ni Hari ibintu biba utuzi bitoroshye. twinshi tuba dutuma umuntu ahura n'igitsina gabo cyangwa se n'abantu benshi bagiye batandukanye, ariko urugo rwe rugakomera. Rero biragoye kuba warinda fame uri igitsina gore uhura n'abantu batandukanye. Biterwa Buriya oya, ikintu gishobora kuba biterwa kirinda n'imyumvire Knowless- y'umuntu cyangwa se n'umutima w'umuntu. Ikintu gishobora kuba kirinda Knowless, nk'urugero waduhaye, Knowless akenshi aba ari kumwe n'umugabo we. Ngira ngo ujye unababona muri Gen Z, akenshi baba bari kumwe mu ifatwa ry'amashusho. Uko byagenda kose, ntabwo igihe cyose baba bari kumwe. Ntabwo ahantu hose uko agiye amukurikira. Wenda hari aho amuherekeza bitewe n'uko wenda ashobora kuba ari umugabo we, akaba na manager we. Ye, none. Ariko sha reka nkubwize ukuri, nabigusobanuriye, Imana yonyine niyo ishyiraho gutya akadomo. Cyangwa se no hagati y'abantu bashakanye hakazamo kwihanganirana. Iyo kwihanganirana bibuze, Byose birapfa. tayari biba byarangiye. Ukibibona gutyo rero muri iyo shusho yo kuba umwe adapositinga undi, cyangwa se Njye yamaze rero gukuraho, njye biriya bintu yamaze gusiba amafoto. Biriya byo gupositingana. Byo mba numva nta kintu bivuze ku ruhande runini nyine, keretse wenda nka bariya baba barabikoze bakaza kubireka nyuma, byo ni ikibazo. Ariko wenda haba abantu badakunda ibintu byo gupostinga cyane, sibyo? Oya, bari basanzwe Nyine bo babikora. bari basanzwe babikora nyine, byo byahise bigaragaza ko bo hagati yabo bafitanye ikibazo, sibyo? Yego. Ikindi nanone nkibaza ni gute atamupositinze ku isabukuru ye kandi ikaba yaranabaye, ntabe banari kumwe. Ni ikibazo, ariko buriya iby'umugore n'umugabo ntawabyishimira. Buriya rero yaje kuza kuba yamupositinga nyuma y'uko bamwokeje igitutu, ariko umugabo yaje kugeraho aravuga ati: "Reka mpfe gupositinga," ariko nabwo abikora nk'uwigiza nkana. Icyo nabonye cyo, buriya nibihangane, bazicara bo ubwabo baganire ku kibazo bagiranye, kuko twebwe Wasanga nta n'igihari. Kuko none se ubundi twebwe twabihinduraho iki? Urugo Twebwe reka urugo rwa Muyango na Kimenyi turabihindura? Ubundi se tuzi baramenyanye gute? Ubuse nabwo tuvuge ko Ni kwa kundi usanga umugore n'umugabo bari kurwana, ukajya kubivangamo bagahita bagukupeta, ukajya kubakiza uzi ngo uri kubakiza, bagahita bavuga bati: "Dore nyirabayazana n'uyu," bagahita bakudiha. Nabyo byashoboka. Si wowe wizize? Ariko nanone tubereho Bo gutabara abandi. Kubyica barabyica, no kubikiza bakabikiza. Ubuse ko twamenyereye prank, noneho prank ya bariya yo yabigamije iki, ko nta muhanzi ubarimo, nta mukinnyi wa filime urimo? Prank ubwo yaba ari iki noneho? Ntawamenya. Cyangwa bakaba bagiye no gushinga akabari. Ntawamenya, wenda kimwe n'uko hari n'igihe wenda haba hari n'igihe wenda nabo banakina filime. Oya. Uzi ko gukina filime, ngewe naje gusanga kuba umuhanzi cyangwa se gukina filime ntabwo bikiri impano, ntimuzadushuke. Ntabwo bikiri impano. Ntiwambwira ukuntu Jackie bamutereka kamera akagenda akakitinga, ntiwambwira ukuntu buri nguni na buri kantu babatereka kamera bakaririmba. Ntabwo bikiri impano, ahubwo bisigaye None bihuye. se abo ngabo bo nta mpano yabyo bafite? Njyewe ndi kugutangira urugero, ariko dore ni amafaranga. Umuntu wese uri kumva ko nyine umufuka wabyimbye, icyo yakora agahita yumva ko kidahagije, agahita avuga ati: "Reka nzajya gukina na filime, reka nzajye no kuba n'umuhanzi," Ahubwo kubera se ko wowe ufite ko amafaranga. ko ntayo turakubonamo? Njye ntabwo ndagira amafaranga, ningira amafaranga nanjye muzabimbonamo. Izo wakinaga se Ntabwo bikiri impano, kubera ko imbere iyo wajyaga gusaba gukina filime waravugaga ngo: "Nanjye mfite impano." Ariko ubu iyo unabivuze ngo "Nanjye mfite impano," baraguseka bakanagutuka. Izo wakinaga se zo wari ufite impano cyangwa? Njye nari mfite impano. Yego. Ariko kuri iki gihe ntabwo hakira Uriya musaza akinisha abantu bafite impano. Ntabwo hacyakirwa abantu bafite impano. Ni ugutanga ruswa. Sha, nyine bigaragara ko haba harimo utundi tuntu utamenya ngo ni uduke. Wasanga rero Kimenyi na Muyango rero nabo bafite igikorwa runaka wenda bashaka gutwikira, kimwe n'uko baba bafitanye ibibazo. Mw'abantu mwe mutazanyumva nabi ngo wenda urugo rw'umugore n'umugabo baba bafitanye ibibazo, nirangiza mvuge ngo ni prank. Hari n'igihe wasanga baba bafitanye ibibazo, ntawamenya. Dore ibibazo by'iyi si bisigaye bikomeye. Noneho cyane cyane dore Satani yaziye mu ngo koko. Ubwo rero ni ugusenga mwihanira. Oya, ni ugusenga, kandi ikindi hakazamo kwihanganirana no kubabarirana. Yego, reka ngushimire rero. Urakoze. Yego.